mureba mu nkande baragenda neza mu nkarasireba neza aratambuka neza mu rwaje ni mugenzi yenda mfuka amagambo make wa mugabo yo kujya amakuru yagomba aratashye abanyagomba arabazi yahanye nabo yagetanye nabo yatashye amakuru yagomba abazi cyane ndabanza gushima njegeri ndashima mutayi sabiti nibo banyeretse abanyagomba nibo babanegereje ni nabo banyeretse mutayi uyu mwe bari bashuti banjye mfite inshuti nyinshi ikintu kikago nk'iki ngiki cy'abanyagomba mwebwe mujya mukingereka uwa gatatu abaye mutayi mutayi wibare yo nkureba nibuka ibintu cyenda na mwenda nigeze kujya kiguma kiguma ni nyabushozi sinzi ko abanyagomba muri izi noneho ngiyeyo njyana tumwe naguma atanga sipiki avuga kuri mwanya kanje shefari aravuga ati uyu mwana murebye ari umwana muto w'imyaka 20 ari umunyeshuri abonye yifuza ubusirikare ataranegera ndamuhamagara ndamubwira ati vaya mutware mu busirikare atakora imirimo myiza ati yana ruvaroro w'amahe uriya yabaye kamanda mwiza shefari yabaye kamanda mwiza mu mahe atakora imirimo myiza atariko sinabona uko negerana nawe ngo tuganire uyu mwana namubonye yabonye nka 94 mureba mu nkande baragenda neza mu nka arazireba neza aratambuka neza mu nka numva umutima wanjye uramukunze ngiye kumva numva ngo yagiyeho ima ngiye kumva numva ngo telefone yabirukanye ngiye kumva numva ngo yagiye Kampala aguze n'imodoka ndavuga nti Imana ishimwe azajya ntwaraho niba mva bukanga ntarerekaho kurara azajya mvuga mu modoka ni mutayi arankijije kagura imodoka ngiye kumva numva ngo yagiye Kayishanda nomba ngo kandi Kayishanda ngo Museveni yamwirukanye mu mabuye ye baramubwira ati mvira mu mabuye shati mugaruke bukeye barambwira ngo mutayi yaratashye arikeye mpanze ndaza ndara ku mwana abanyagaho ko muranga ni muramu wanjye mvayo ndara kwa mushaisha w'akagiyongo ndavuga ni kajye kureba mutayi njye miyacishogoro amaze gutunga simuzi ndamuterera nti mutayi ntinakuzihindukiye ntariko se wanyoboye atariko se abazi wanjye ko batayoboza ati imodoka zizi wanjye naratunze ngo njye kuyobora inzira isi wanjye se iha ntanga n'inshuti zizi wanjye waciyeho abandi baca birashobora nterera mushaisha nterera mbaguma ndavuga nti musange gikonda munyigingire mure ko yaza akansanga araza ansanga gikonda aranyakira ahamagara abantu mu gitondo mpamagara uyu mwana wanyagaho kwa muranga mpamagara mushaisha w'akagiyongo kubera uwo ahangaha aranzimanira iyo nambara inyana rwa mutayi inyana gahoga ari impereza we bari mutayi we bari gutabara irimo ukazibona we bari kubaka urugo we bari kugira urugo rw'ushuti nk'uru nguru abana hari umugore uvuze neza bagomba uwo mugore mu munsi abiri namba avuze neza cyane ushaka ko tuza kuvugana none mutayi mutayi nguhaye inka ubwo nibyo wakayibashije nkora yaba ngaba nibyo wakayibashije mwakagira data yesu ashimwe uwiteka ahimbaza amazina baranyita bwana kazora icyo nicyo njya mbanza kuko mfite icyo nakibonyemo abatabizi nabo ni kubwabo mutayi nzanywe na burya mutayi nzanywe no gukora ibyo njya nkora ndi se wa wa mutayi ndi mukuru wa base ariko we mutayi icyo nenda kugira ngo nkubwire ubwo bana nkumva ubwo bana nkwitaba ntabwo ari ibindi wowe ndakora ibyonzi iyo umuntu azi yava abazi niyo yajya
Jenda kukundira na nyibyo ukora ko nzima ukonza kamaro kabyo. Umugabo yigeze kubwira umwana wawe ngo yibare kudakora pana ya muyebesha. Niyo utera ubwato ubukora. Niyo ushyiramo inyana akabaha ubukora. Niyo upima amezi y'inkaho yimye ucukisha inyana yawe ubukora. Kandi amazina banyise bwana Kazora. Yesu ashimwe cyane. Uwiteka ahimbazwe menye. Jyewe nkunda ibintu bibiri, nkunda data no kunda Imana. Ndagashize wa Kazora. Nimureke ngo nyereke ngushyikire neza ku mpamvu yawe. Jya gukundira umwete. Ariko abantu bagiye batega amatwi no mu magambo y'abantu bakuru bakamenya baravuga iki. Menya icyo bita umwete mukeya. Ni ibintu bikeye. Mibare kugira umwete ndagashe. Yesu ashimwe cyane. Uwiteka ahimbazwe uza kumpagara ikajya kanihagarike. Jyewe nimureke mbabwire. Icyo bita umwete muke ni ibintu bike. Ni inshuti nkeya. Ni ubugabo bukeya. Mu izina rya Yesu umwana wanjye n'uwawe ko tubakenera umwete mukeya. Mutayunza ngo na burya. Nzamwe n'igihe cya karangunguwo n'abakuru be. Hari ikintu cyo njya nkunda kikanjya ku mutima cyane. Jyewe nkunda umuntu wambanje inka. Urugo rwanyu rwambanje inka. Nzarumenya kuva burya no gushyita ku ndi muhero yanjye. Ubwo mujya mwumva ntabwo nyima ni nk'ahubwo abantu baranyo. Jyewe ntabwo umuntu ushaka ngo muhe nanyitura abare ngo yampaye wapi. Aba yanyishyuye nawe niyongera nyishyure n'urukundo. Ariko gucuruza ku isi navuye mororo ntabwo ndi gucuruza. Ariko nshaka ngo umuntu nimuhe inka amenye ngo namukunze nawe nankunde abinyereke. Iyo atabinkore turebana. Mutaye. Mbaye nguhereze inka kuko mwambaje inka. Izina banyita Pastor Rwumushana Fred iwanjye ni Muyeshi. Kamaze njye nshima Imana iturinze ikaduheza umwuka wo guhumeka twebwe tukaba tukiriho katuyikomere mu ntoki. Kubera hari ababikundaga ariko ntabwo babayeho. Ariko twebwe yatugiriye ubuntu tubaho. Kanongeye gushima Imana yemereye Mutayi kuba ariho ku bukwe bw'umwana we akaba amufashije urugo akirebera. Nawe katuyikomere mu ntoki yabyemeye. Nashima Mutayi kubw'urukundo n'ukuremeraho. Kuri ibintu by'ukuremeraho turabikunda kureka cye twaga n'umugore kuremera akazindana. Ariko kuremeraho gukunda biba byiza. Ariko ahasigaye kinarebye kitari cyiza n'umugore kuremera akazindana. Biba ntabwo bikunezeza. None ndashima Mutayi kuremeraho ugakunda. Ugakora ukaremeraho ukagira urugo wibare. Ye Mutayi namusanze Muyeshi. Mukunda ubwo mwiyumvamo. Ariko tukareka kujya duhuza ariko igihe kimwe twari Imana yarabikunze turahura. Mushiki wawe yanteraga isima mbwe uradutahira ubukwe ko nabyitahiraga. Juliet yambayeho cyane ariko we namubeshaga ariko mu mutima wanjye nabyikundiraga gegege. Mu by'ukuri barumuna banjye n'abakuru banjye bajyaga kuza ariko twagizemo ibibazo. Umwana w'umukuru wanjye baramutumira bagiye Kampala ariko njye navuze kubw'urukundo abandi bagiye kugenda asigara. Imana ishimwe cyane. Mwibare gukunda Mutayi, mwibare kumwitura, mwibare kumugirira neza. Menya ndongera gushima Imana. Bibiliya itubwira ngo urufatiro rw'Uwiteka ruracyariho kandi rufite akamenyetso ngo Uwiteka aza abantu be. Ndashima Imana kuri urwo rugo rwa so nawe kuba kikumenye. Akaba agifiteho akamenyetso muri cye mwanze kwa so kuba hakiriho. Mutayi muhaye inka. Amazina ni Buregi Yoshoni. Mutayi nta kindi cyatuzanye. Twaje kugushima. Bitewe no kugera neza ukagenda neza abantu. Niba ari inshuti yanjye Mutayi uyu nguyu ni inshuti yanjye ntabwo kuko ntabwo nabwo ni inshuti yanjye gusa. Ahubwo Mutayi ni inshuti ya famiye yacu. Nanone ubukwe bwahuye Mutayi
fazi bizimungu yantumye yatashye uko gana yiti barware ariko George na fazi yaje turi hamwe Edward byagatonda yarwaye isene yazima ina ziguhaye zakutwerereye ugera neza mu familia yacu ngakukunda wiba ari wakagira babo mutabire inshuti yacu neza ugendana neza abantu ugira umutima mwiza uramutse abantu bakunda neza ukakimenyesha wiyobora ariko se ukagira babawe menye ndagukunda kandi nkunda kuri urwo rwacu nakubyumvamo ntabwo ukiva mu rugo rwa se wa kamanda ndagukunda babawe ariko se rwose nguhaye inka mana ishimwe amazina ni Mutabazi John tayi mana ishimwe cyane yatugejeje ahangaha iwacu ni muyeshi mutayi rero ibyo bakuvuzeho nibyo twahuriye Kampala imyaka ngira ngo nka cumi mutayi urakunda koko kandi ukakimenyesha wibare kuba mukuru wacu wibare kutuyobora wibare kudukunda nicyo gituma twagutahiye ubukwe hari bagenzi bacu twazanye bari hepfaho Karangira na Jackson ngira ngo wababonye abanyamuyenji bacu mbonyemo n'abaturanyi banjye barimo Kansara abaho adahari abaho n'abandi azanye nabo ndabaramukije mu izina rya Yesu mutare rero cyanzanye no kuguhima bayonye guhe ntitugeje ku bukwe bwa Mushabe ndashima mutari kuba washakiye Mushabe Imana ishimwe Mushabe ni inshuti yanjye Mushabe Imana iguheze umugisha mushuti wanjye ndagukunda neza Mushabe twahuriye inaha ngaha buri muturagiye ntarashyika mu rugo rwa se bakambwira ngo agera se sinjye namuzi bambaza ko se soba he atinjira data nise zashyika ryari iwanyu ati tuzashyike tugabwara turaragiye tuba ngo muri iyi sinaha twese turagiye bambwira se wazanwa iwanyu inka zacu zikabwa zitahanye iminsi ibiri ndambwira nayo ko nubwo nashyika iwanyu wanyubiriye inka ndaziteka zirashoka ndaza zikubita aha ngaha mukecuru arambaza ati ariko se izi nka zo wuhira zingana zitya zibizane ati ni iz'abashuti banjye mana nabyo umuferesi Mushabe izuba rivamo ndabwandika ngo twari iwacu mugejeje data wacu aguhereza inka n'ubu niwe urahira Mushabe ndagukunda neza Mushabe ejo bundi ku bukwe bwanjye uranyambarira ufata inka urayimereza uyereza murumuna wanjye ubundi murumuna wanjye wakwambariye ndagushyizemo isereze icyo nzi cyaraguhereza inka uriya ni murumuna wanjye n'uwa data wacu yakwambariye nanjye mvuye nguhereza inka mushuti wanjye kandi ndagukunda neza nanjye ndabanezere mwa batutsi nzeye bwa Jari na Soni nenda gutanga sipiki samu banziza hano gake njyewe kumenya Mushabe uyu nguyu namenya ku bwa samu ariko mubwirwa n'abana niba ari bashiki be niba ari ba nyina wabo abana b'umugabo Karangwa atuye Cyenkwanzi abarimo Sylvia na Mahoro Sylvia na Mugore none ubundi munsi samu yaje iwacu Mushabe niwe wari besti man samu ni muramu wanjye afite mushiki wanjye iyi famire narayikunze umuntu nabanje gushyudika muri iyi famire y'abasinga ni Sylvia Sylvia naramushuditse ndambwira ngo Sylvia muhaye inka ndashaka kuzana n'umusaza wawe uze nawe mwakira inka kwa data ngo ntibyamushobokeye samu buri ko muhamagaye kuzana na Mushabe Mushabe ndagukunda buracya mu gitondo Mushabe ukampamagara ku isi mukandamutse ukamenya ko naraye icyo kintu nakigukundiye cyane ufite urukundo rwo kuremera samu ejo bundi wapfushije inka urambwira ngo umuhozi washumbushije inka ndakubwira ngo nenda guhereza inka samu ntabwo mfite inka izishahe yo kuguhereza nenda guhereza inka nziza izakesha agashambye abantu bakakubwira ngo kuko muramu waguhaye inka Mushabe mfite inyana aho ngaho gutema nituwe na kirenga nushaka no mu gitondo ugende yikoreye umushito wanjye Mushabe Mushabe amazina ni Gwaje Gafurama zehereba hano ahubwo yanshoye asitaha kare yihandikishe kare umwana wa mandisitiri yaba yamugendeye bitewe
Okay.
Nako duchi kina achila. Nyebaza jinsi na peroni. Abuku mana bakisa kubabari. Niba maangu kanka na. Na jiniba manyako mana kukomu. Kishogoro. Niba manyako mana kukomu. Jogoro deni. Kisha inako jogoro. Kaka kumaini roli. Tegele. Mutayi wibare gukora abantu mutayi wibare kujya mu birenge bya mutumizi neza wibare kujya mu birenge bya mutumizi neza urugo rwa mukuru wa ukarujyamo neza uratunezeza utugira neza ukunda umugore wa mutumizi ukunda abana ba mutumizi ntago baza waza mu rugo rwangu utanure ngo abana na ba mukuru wawe ndakakukurete twebwe tubivuga Imana iguhe umugisha Imana iguhe umugisha Imana iguhe umugisha Imana iguhe umugisha Mutayi yabivuzeho Imana iguhe umugisha nshuti yanjye Mutayi ndagukunda wibare no gufata umuko wibare gufata uriya mukecuru wa Joyce ukamufata neza ukamurundarunda akabanyoko bukwe akabanyoko Imana iguhe umugisha nshuti yanjye wibare ibyo ibintu binanira abantu ubu mukecuru abagi wabo umukecuru afite bene wabo abajya yavuga ati mutaye aranani ariko wibare kutananira nshuti yanjye Imana iguhe umugisha cyane Imana iguhe umugisha mujyashi manya mutaye mukunda kugira ingoga mukunda gukunda abanyu ujya mbanyu cyane ukaba fitinga mu neza tugira ubuku katubamo tugira ibindi biro byose ukatubamo none mutaye y'amagambo yanjye si menshi mutaye ndiyo ndagura Ejo bundi waraye wanjye ndabikubwira ndagura itaka ry'iki giye kurigura no gutaka ariko nshuti yanjye itaka nindi va muzaze nguhereze amazina marabimbise nta karangwa pedi sekuru wa mushabe yes bro bintu binerezeza ku bwanjye ibi bintu bibiri nti muri iki gihe nezezwa n'ibirori nk'ibi ngibi kongera nkanenezezwa nk'abantu nk'aba ngaba batahuye ubukwe abantu batahuye ubukwe mwibare cyane imana ibaho umugisha mwibare abantu bangana batya kugira ngo mumenye uyu munsi mutwiteho mudutahire ubukwe imana ibaho umugisha mumenye uyu munsi mutwiteho none se turi bande mutari kadakora muri leta nkaba ntayikoramo ngo nibure mwitabiriye inama twahamagaje ariko kugira ngo mungane mutya mudutahire ubukwe mwibare twizere mukatukore neza mukatumenya mugaduha umunsi abantu basigaye bagira imirimo yabo bamwe bakagiye bari bakagiye ariko umwe yabwiye ngo tese ubundi mutaye afite ubukwe bwe twimbikishe gahunda zacu ejo tuzajya mu bukwe bwa mutaye mwebwe abantu mwibare imana ibahe umugisha mwibare cyane mutaye ndakunda urabizi kandi uri inshuti yanjye uri umwana wanjye ibintu ni bibiri mu nda data ni jyewe uherukayo ariko nashatse waba muri umunange arabura ngoca muri umunange wowe mutaye urabizi kandi yangu urabizi uri inshuti yanjye uri umwana wanjye tujya inama nkabigukundira uri umugabo wibare kugira abantu nk'abo ubundi ni bwo bugabo umuntu akwiriye kugira nk'abo ukabashaka ubundi wakagizute wibare ubare guhagarara kuri uru rugo rwa mwene se ntirugaruka inyuma nange yarugufashije ko se narindi ubashije ubare kunkora umurimo ntashoboye narugufashe urarukora rwubaka rubaho kandi wibare cyane uriya mukecuru niko bukuriya kutagira numva nza ahangaha muri uru rugo buri gihe nkaza ariko ntarashyira hirya ngo mbwire atari kurabizi muhungu wawe uyu nguyu aho ngeze simbizi n'umukobwa wanjye bamereye nabi oya mwibare wibare Joyce mwere gufata neza mukecuru wanyu ukamwurira imana ibahe umugisha
Usabe Usabe wibari Imana ngumije avuga ngo urakunda nkagenda bizi uko mbahanga wibare cyane wari gukura bamenye ubwenge ukamenye icyo ukora kandi uje usenga Imana yakoboye inzira nziza iyo ni inzira nziza y'Imana iyobora abantu utenda kumuyobora iyo nzira sabita uri ngwe na hano sabita murumuna mutaye Imana ngumije wibare ko nzaha mutaye interambwe atari ko imwuzukuru wawe ahageze yananiye ntarakunteza se dana kumva n'abaturanye banyu sinduva bakuvugaho nabi Imana igumuje mutaye urabizi nka turazihana mperutse kuguhinga ariko uyu munsi nanga ndi buguhe nka ndayiha mushabe musha bayo nguhinga nta kindi nguhi ubuse nguhi kimwana ndabanza gushima abadutahiye ubukwe Imana ibahumugisha ndongera gushima abadushyingiye Imana ibahumugisha Imana ibahe umugisha mwinshi Imana ishimwe cyane ndongera gushima abanyamuyenzi bacu baje baduherekeje bahaguruke babarebe Imana ishimwe cyane ndashima abavuga mutayi ndashima Imana kubwo mpagaze muri ubu bukwe bw'umwuzukuru wanjye ariwe mwuzukuru mukuru muri uru rugo nanezerewe cyane Imana ishimwe cyane iwacu ni Muyenzi abavuga mutayi mutayi ndetse mfite n'icyo namuvuga Imana ishimwe mutayi ni igimunsi mutayi ese aba bana yamaze gupfa yapfuye ari abana bato bamwe na hano ubwo banamuzi ariko ndashima Imana mutayi ko asigaye mu birenge ndashima Imana ko asigaye mu birenge byase ntiyampemukire abari umunabe ndamushima cyane Imana imuhe umugisha mutayi Imana iguhe umugisha ndongera gushima Joyce mukazana wanjye niwo mukazana muri uru rugo mukuru Imana ishimwe cyane ndongera gushima Imana Joyce umuhaye kandi kugira neza bashima Imana yatumenze kaduha ubugingo tukaba turi kwibasira ku muntu mugabazi uyu munsi tukaba dufite mu mbuga bwa mushabe ndashima Imana yuko turi mu mbuga bwa mushabe ndashima Imana yuko kandi ndongera kubanza gushima Imana yavuye mutari ndayagwa ku mpanuka turikanga ariko Imana iramukata iyo Mana ishimwe ndashima Imana yakijije mutayi ndashima Imana yabarinze ndashima Imana yewe mutayi mwakwihanganye abahungu twakabaye ndivuga abandi bantu dutanze ni ugushima mutayi mutayi ntawe ngaho batahari mutahari muturekere ntacyo gukora muturekere muturekere ndashima Imana yabarinze ndashima Imana ku bwanjye isi ndashima Imana yatugiriye yabahuje na mutayi ndareba nta n'abakibyumva abantu bamaze gutorokana na mama none reka ndekera ko ndashima Imana musabe mbaye nguhinga umuhungu wanjye mutayi ni umunyanyazi nduwishe kazi n'uwa marumi ndashima ntanga munonga nyono kwandika babatambandike Wangani zima na hagamu nonga hawa kusikia hawa elizo vaha hawa mkoro kumwa na wei Mshabenu mwana unyanya zi na mkuru wa mtai We na zima hanga Yoti ika gamba kaku ya mera hata kia mato kagamba Wangani nosa hawa iti ni gamba Mshabenu ya fuzi Yabari mshabe Yabari uku jisi za mtai Yabari uku mworo vera Aba anaba hatu baka jenga mnonga yabari uguma umuntu mbere nikora abantu ntibakusima reka nkureke yabari mutayi yabari uguma n'umukazi wa mukuru wawe yabari umuta mushakara musangete wakaye hagati y'umuka yabari mutayi yabari Joyce reka nkusima yabari utakubura mutayi umusima rwa hagati y'umuka ukamubaze niyo yabari Joyce yabari mutyara reka nkusima mutayi nibindi mutayi akankura towoyita niyo myanya zakapfa bayigira umutimanyi ndi nkeka mutayi yankurata
Oh, what is the matter? What do you mean?
abandi bari na karab abana bara eh hari umwe hari ibintu namushinze nakagomba arisiga mbari Come on, ariko uyu naramwigishije na murumuna uri hanze nawe naramwigishije abangaba ariko bari barenze ishuri batagishaka kwiga ibyo bari bize byari bahagije ibyo Imana irabihungura kandi ubwo mundeba ahangaha ubwo mundeba ariko Imana igira amaboko nicyo yatumye ngira inyo jyewe nubwo nabafite ibihumbi bitanu wo gutunguka ntabwo nakwibuka ngo murwo baraburara I'm going to go to the house. I don't know what I'm saying. I'm going to go to the house.
aho se bona menye nguri muri buna wanyu numushaka mwisubire n'icyo nababwira ngiye rero kintu nshimira imana nuko yaramaye umutima kugumana barumuna banjye barumuna banjye nibabwire gusa ngo nongere mvuge ngo bibyata no kumiraga nabyo ngiki umwanzi w'abantu umwe yakiri mugari ngo ngo gusigarana n'impfubyi y'umuntu ngo wasigarana n'impfubyi y'inka uwo yari umwanzi w'abantu aba bagabo bagiriye neza ntacyo nabavugaho jyewe mundeba aha kera najyaga nita rugaju rwa gashumba utavugisha amaganya amagambo y'abagabo uwireze ngo njye namwiraga ibyo bintu niko namivugaga jyewe mundeba aba bagabo bavuga bose twajyaga ese babiriye ntabwo yaje jyewe nejeje twajyaga turara mu mabara tukanywa inzoga byageze ishaha munani babiriye uwaturaga ibara agafata igishoro agasigira jyewe tukanywa rugagaho bwacyo bwagera ejo mu gitondo ugasanga amakuru ebyiri yashize maze inzoga umutekano ubona zisigaye byanjye wenda ngafata isembe zanjye nazishyira kuko nagaga ku muntu mukire yanyizeye jyewe mundeba aha nanga guhemuka nanone hari abana ba kazora nziza yishwe n'ingona turi gugungu isa yapfuye ambaje imitwaro 60 haciye n'inzira ahubwo ndende ngo muze mwishyura ibisende zazo bati ni so yambaje imitwaro mwaga muze zibahe murumva ngiranga guhemuka aha uwo bita rusagara niba ari aha niba hari isambu yatunze inka 50 ashyira isere mu ishuka ajya mu karerwe nsanga ari aho yayobewe ambonye arazinabikira ati aho kwishwa n'abandi ngenda ziki nizikore zishyira kwa kawunti ubwo mureba amahumbu uriya nkunda yabaye miliyoni 80 zishyira kwa kawunti yayo naho abona itaka ry'amajwi aramuhera isere zaragendera igihumbi urumva rero ikintu nshimira imana ibyo bintu byose nabikoraga ni umukene ntabwo ntatekereza ko bajya umuntu ko ufata ibintu neza niwe utunga aba bantu mwanyitabye mwese mwanyitabye njyewe ni umukene icyo nicyo nenda gushimira imana nicyo nshimira imana ariko basi imana kuhereza umugisha ndashaka uyu nawe umufatiremo ariko cyane ndashaka uyu uyu mukecuru nguyu asengera urugo rwanjye buri shaha yose aganirira isi atumanye mutari turiyo dushaho nende musaza mwaka byaranwe nanjye nasomyemo so ibyo byose birangiye ndenda aha ikindi shimira imana uyu mugore w'umureba hari ibintu njyewe najya nemeranyirizwa na uyu mugore w'umureba ntabwo mwebwe mubizi abamwe bugiye kubimenya naramuhunguye ariko namaze imyaka nka 10 urushako rubogetse abandi bakambwira bati ariko se wa mugabo we uzavuga ku mugore uhuko ariko nagira nyana mureba si umugore wanjye umbyariye abana bazima umugore umfata neza ubu nzamugere cyo ahundi urushako rugaho rurahagara neza urumva yewe ibyo ndabishimira imana menya kumpereza uwo mutima ntabwo zari imbaraga zanjye uwo mushabe mwebwe abamwe bamwe barabizi barajya ngo ni uwanjye uwo mushabe ni umwana w'umukuru wanjye nawe cyabimubwiye ngo si uwanjye aho yakuriye akagira ubwoba akagira ubwenge najya akagira ikintu cyabera umujinya agakishikisha se wa mushabe buke yarambaza atari kuze ishe wa mushabe wapfuye ubu uvuga abantu ndakunganiza mukubwira ne yari umugabo w'inshuti wanjye wabaga iyo ngiyo buke yamaze kubona na basekuru nabo barabimubwira ntabwo nagwa ibyo ni byo nshimira imana kugira ngo ibintu nakunze yarabinyemereye ndabikora ndabasaba ngo munzanire ubutebe butatu kamwe mugashyira hariya kandi mugashyira hariya kandi mugashyira aha mushingireho ku mana mwongere mwicare mbabwire ibintu nenda kubabwira mushyira hariya ubutebe wese
ndenda ngo burumwe niba mugenda mugenda mutategereje ibyo mabwira ngo ngaze mushimire ku mana izi sera sizanye ahereza umugisha abashimye imana imana bagire neza Nashimira tumoneka bantu bakengwanze mu izina rya mukamoyina ni Charles Ndeyera Sumba Sengwanzi Kobulisa Beta Akutongoza Ibishunguru Bibi Bibiro Bibiro Omwezo Makumyabiri Nakatu Kengwanzi Inchiriza Zona Bose Nabakabata Mwijaha Izobeyo Sendo Mibara Kuraguza Izobeyo Stresi Nekwa Kujinda Agwe Ni Beta Abantu Abakuru Nomtwaro Gumwe Emeza Nomtwaro Ebiri Kandi Waranda Kujana Umwana Wawe Mwana numuhereze kumitano zonka mukama bihereze umugisha tereze mukama mwana mwiza numutagira numuhagirikana sayanyu numuhagira umurimo gwarahanga mukama abihereze umugisha kandi agumene imwe nukunyi hanganga kumako yiti gena kumuntu kibona abantu bageze 12 kandi benshi bat imana bahereze umugisha imana ihereze umugisha abantu bavuye kamara Imana ihereza kumugisha abantu bavuye kijogoro hari y'umundi bukorwa mukabutambuka mukaza mukazahira ubukwe Imana ibahereza umugisha Imana ibahereza umugisha ha ikindi ndashima uwo mugore wanjye nawe ndenda kumbashimira byo Imana ibahereza umugisha yewe ubwo ubona ngenda yewe nakushimira ibindi bitatu kimwe nijye wakiyumvishijemo ibindi bibiri nabyumvishije ahandi ariko ibyo bintu ndabigushimira yuko utabinkoreye yewe uyu mugore ubwo mureba aha ngaha nimushaka atangiye kuba uwanjye nigeze kugira amara y'amezi abiri ngarutse turaramukanye tumaze kuramukanya arambaza atariko se waburiye nambaza ndetse urenda kuburirayo nawe yigisha ku musumari uhari abagabo bakuru abagabo babo imisumari abagore bakuru abagabo babo imisumari yavuga ku bakuru umusumari umugabo agasigara ari ikizongo umugabo agasigara atavuga umugabo agasigara ageze indi cyangwa ngayungutse n'inyuma zanga umugore wanjye ataramura umusumari byo ndaje gushimira twari kwa makatu ashingira umukobwa we kambe niho yigisha ku ijambo ry'urubavu rw'umuntu aravuga ati ngewe tuko mureba haba abantu amakacagarana ataba abagore bo mureba n'imbavu zacu ati buriya urubavu bararukuye muri wowe ati rero iyo rwa rubavu bagukuyemo iyo rugukikamiye ati hari urubavu rubavu akaruryamira ati iyo rugukikamiye rukakumerera nabi ntabwo urara mu rugo kuko urubavu rwawe ntabwo rumeze neza ruba rurwaye Tiada yang bersinar itu kita ramu rumah berkuat. Itu yang kita sihir ini kita cuci mukia. Ini, ya.
namubwiye nibyo namubwiye yes ni bitatu so joyi imana iguhereze umugisha abantu se barabanje kubwira imana iguhereze umugisha nicyo gushimira ati ubu uyu mugore w'umureba hari ubwo njya mfite amara nkazana n'abantu batari hasi y'ababiri maze mvuga ngo ugiye unatanze inka abana banjye uzi ngo n'umwana wanjye azabe uzi ngo n'umwana wanjye aze hano rero se hari yari uri mu nka ute uzi menya ko uzi ngo muri gute aba ni bo bana banjye aba bo murora mw'abana mwe ndabashimira muri aba bantu kandi uko mbabashimiramo mbabateranyijeho iyi neza ngiye kubavugaho ejo ni mumwe mukera bakavuga bati aba ni ba bana yavugaga mbabateranyijeho mugomba kubahiriza ibi byubahiro kubahamagara ngabereka abantu mumenyera aba bantu njyewe nubwo mutazamenya ndacyari muto aba bana bo mureba bombi ni abana ba mukuru wanjye uyu mwana uyu nguyu ni uwanjye nanjye nihahiye abanyarwanda baravuga ngo witwaza cumuka kashobuje ugereka agacyarigeshwa kawe nanjye uyu nanjye ni uwo nihahiye uyu mugabo wo mureba icyamubujije kwiga yabujijwe n'uyu uyu nawe cyamubujije kwiga yabujijwe n'uyu nashakaga ibintu ndi umukene nahamagara abakozi yaraharara kabiri natunganyije umurimo wanjye umukozi akagenda umwongera agasubira mu rugo bukeye uyu yigaga nabi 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 agakunda inka ateye ubwoba nshyiramo kumwicaza mwicaje ndavuga n'abantu bazabireba nabi nicaje umwana wa mukuru wanjye uwanjye namwigisha n'uwanjye namwicaje ndeba nanone n'icyazo uyu uyakiga abantu bazavuga bati umugore yaramutegetse yicaje umwana we yabyaye hanze yigisha ubwe nshyamo ngo bombi bagire bate bicare n'ubungubu ni ukurara nabi nagiye mu bintu ngo mwumvaga ibyo banyuriraga byo mu isoko n'iciye miliyoni magana abiri na mirongo itandatu mutege ngo ndababe miliyoni magana abiri na mirongo itandatu iyo zitagoye aba bana nateguraga kuzabashakira umunsi ariko icyatumye nshakira ingu ni uko nubwo abandi batabizi ariko ngeze ngo n'impfuye nicyo cyatumye nshakira iyo ngu so n'abana aba bantu mumenye aba bantu mwagatumbiyemo karakire manikira ukuboko yagiye maze uhaguruke bwana bwa kazi urahaguruka haguruka musinga na yohana muhaguruke na rwamugabo abo bantu mureba abo ngabo bamugurukijeho banzi kurusha mwebwe ubwo munsi kuko mbambonyeho nagira inka nini mwebwe mwari mwazanaye abo bantu banzi nagira inka nini ariko abo bagabo bo murora yongi imana guhereza umugisha burya mu kindege wandaguyeho neza natungutse mu kindege rw'ikamara makata arahaguruka arandamutsa karegera arahaguruka arandamutsa magororuye arahaguruka arandamutsa yongi ahagurutse arahaguruka atari kuba umwana uzatunga ati guhagurutse abantu b'abagabo bagiye bakaguramutsa wandaguyeho neza bamusingaho wandaguyeho neza nubwo ureba gukunda wundi indagu yawe nubwo utari umuraguzi ariko ijambo ryawe ryiza nibyo byo gukundira nubwo gapfureka ntabwo ahari nawe ubwo duyenje ntabwo muyizi yari iriya mugabo bwana yari yabisize inka muri uru rugo icyo mbabwira dore byo bikenera kubiseguraho ntabwo ikenera kubizeza ntabwo ndagahitwa nawe ariko ntabwo nzaguhara mwabane mu bigende mwicare mumenye aba bantu bo mureba
mujye mutinya ibisigaye mugende mwicare hasigaye reka nagerane n'ibindi agusaba ngo nguhendere hari abantu bamere nabi ngo bataje ngo barinda kuvuga speech so imana ibahereze umugisha kuza kunahira ubukwe ikindi ndashima ubwoko bwacu ariko mwabantu ndashima umukecuru hari umukecuru uri ahangaha baramwita gurasi gurasi imana iguhereze umugisha uwo mukecuru uwo mureba umugabo we yagiye gupfa ku gatsinzi hakuka mu gace gurasi uwo mukecuru umugabo we yagiye gupfa yasize umugabo we avuga ngo ni data wacu kandi mu by'ukuri uretse ko twari duhuje ubwoko duhuje n'urukundo ariko mu muryango wacu ntacyo twavanaga ariko uwo mukecuru kuva ariko isa yakwise neza akwita nyiraheka nicyo uhekera buri umwe wese imana iguhereze umugisha wibare cyane nujya gutaha imana iguhereze ariko se hasigaye no guhende hasi wakora imyenda gababwirira ntabwo bwagenze